Mukobwa, umeze ute se? Nyuze iwanyu nsanga bakubuze. Mama ye wawe si nuko musuhuza. Basi ngwamo. Ngwamo. Eh? Ntabwo uzi guhoberana nyine. Nyuze iwanyu nsanga bakubuze, nawe wari kugushaka. Murumva bahamagaye, mama wawe yahamagaye, yataye umutwe. None burya uri hano. Ariko rero ni igikobwa cyiza. Ndabizi. Buriya ndimo ndareba nkabona nagukunze. Ndimo ndareba nkumva nagukunze rwose. Ukundana n'abantu, ariko urijogonyora, urijogonyora. Ngaho mpa nimero yawe. Nimeze ndaza kuguhamagara. Ngo iki? Ariko uyu mukobwa n'akasamutwe disi we. Umubare umwe ngo nangahe? 1000. Si 1000? Kandi twarikishira. Nimero yanjye igizwe n'imibare 10. 1000. Ayo mafaranga yose. Ngaho mbwira: 078. 0 ndeka 0. 078 igiki igiki 1000 se, 1000? Si umubare umwe si 1000. Mbese nta nkopa nkopa? Ndayafite ra. Aha, umubare umwe ubwo nawanditse. Aha, 7, 078. Komeza nyine umbwire. Nawanditse kangahe? Wiki abantu batangiye guhamagara ni bande mu guhangara? 078. 52. 52. 1000. Ngo iki? Arashize pe. Mbabarira nkopa. Ubwo se n'imibare naza kuyikwishyura iki? Basi nkopa, nkopa, nkopa byibuze imibare ibiri yonyine dukomeze. Nta kindi mfite. Arashize, asigaye nta nubwo yakwishyura imibare ikurikira. Sakura kibona. Basi mbabarira. Ngaho nkopa, nkopa yose nzayakwishyura ejo. Ngaho reka nyaguye kuri telefone. Arashize pe. Ubuse koko ubu ngubu ni mu rugo ndagenda mvuga ngo iki koko? Ngahakiye. Indi mibare ikurikiye 7 se umwopapi arashize. Ubwo nyine 5 yawe ntizamara. Yesu we! Ngaho nkopa, nkopa nk'imibare ibiri nguhe mu makeya, andi nzayaguha ngarutse. Nzaza kukureba. 7, 12, iki 1000 kandi yashize. Ngahakira n'ubundi niyo yari asigaye, n'ubundi niho hahandi. None se nabigenza? Ngaho mbwira indi mibare ikurikiye. Ubwo ninyabona ntacyo nzaza gukorera n'indi mibare ikurikiye, ariko urakagome, urakagome.